kabakita inyonga mabuno ufata inyonga mabuno nayo wakintu zana nanjye ariko ugira gutya wakintu wakwe nukabikama nayo ushaka kwigira ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwe ntawe iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu gereyo ubundi we nibyo amakuru Dr. mwaka mushasha ako Dr. Mwami nago umwaka mushasha suri mwese ngo nibone kumaye gabanya kunyuka inabi mfite agatekerezo bicare hariya nkwereke mfite mukuntu ngira ngo tworoganize twicare hariya na twicare hariya kabisa umwanya wawe umwaka mushya ha igihende sha mbere yo kukubwira reka mbanze ndoringe kugira ngo mu mazi ndibihaye bimeze neza aka kanura kazi se kabakita inyonga mabuno ufata inyonga mabuno nayo wakintu zana nanjye ariko ugira gutya wakintu wakwe nukabikama nayo ushaka kwigira ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwe ntawe iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu gereyo ubundi we nibyo amaye uramenye ako kantu ni kabi dere nakubwiye ongera rimwe ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwe ntawe iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye se reka mbwire rero amaye uramenye ako kantu ni kabi kamanai nobera ndazigira sijya boro zanjye wakinja ko yongera yawe yongera genda uyiraburu yitemu ifite amanyashisi
Kintu ukimugeraho uzajya what's up nigga Sanchez lengeza genda umutima n'umwana imirongo haci umutima fresh genda nk'igitambara damar genda nk'igitambara maniga ubundi noye wanje wadai Dr. Mwan yazanye n'abanyashi wari Koresha ibyo ushaka kabone niyo nge napfa nzabona imanda bidatinze nzambika ikamba wanakubiswe ribazanga satani uhora mu kanga kutuguca umuhwera Purchase your track isaba today. yanjye wan Purchase your tracks today. wallahi siyose yabaye yanjye Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. baby Asha wasaze wowe baby wallahi wowe wanje baby ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko ntawe iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye se reka mbwire rero baby wewe windaburiza shaba bibele wallahi gegera gusa iki wa kintu zibazi misi mikuru iyo yabaye haboneka ingegera isi birimbutse umunsi mukuru ni uguhinduye gute baby vie wallahi wewe nashaka ako vie wa kintu bya danje se reka tubyoroshye amaye uramenye ako kantu ni kabi ako wacyana wasaze sazi ngende muzima wallahi vie ntushona se eh
God have mercy upon us. How are you? Genda kumanina. Genda kumanina. Ariko pa what the fuck? Vie ibintu ni wane. nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye se reka mbwire rero